Ubu nyine ngo mwese mwiyemeje kunereta. Cyane rwose. Nzi gutereta. Oya, aho ndahari cyane rwose. Reka reka, umukobwa mwiza nkawe wancika se nkazabona uwundi jyane? Ntabwo bibaho, reka reka. Ngo twagereye nde untera umutoma nkagwamo neza nkahita Oya, ndakwegukana uyu munsi. Reka ntabwo mbanze, ushobora reka mbanze. kunshika. Banza, n'ubundi ndabizi bavuga ibiroho. Iki ni ikigoryi. Oya, wowe uri muzima. Data, ngukunda nk'uko ingurube yacu ikunda kwivurugota. Ubu nyine mwese mwiyemeje kunereta. Ewa, ni gahunda rwose, ntabwo ushobora kuncika rwose. Reka reka, ubwo si ibyo umuntu nawe biteruriye iki? Ntabwo wancika Uzi ukuntu rwose. nzi gutereta njyewe? Iki ni ikigoryi. Oya, ngiye nkunda abana b'imbavu ndende. Buriya nabonye Imana ari byo yandemeye, niyo mpamvu uriya yambwiye ngo nkore siporo cyane kugira ngo njye mbiyegereza nyine, duhure neza cyane tugiye ahantu mu majyepfo ntavugiye izina. Ewe, urasa neza rwose, yego rwose. Ngo nyine buri wese agiye kujya ambwira akantu keza kari bunkurure. Ubwo nyine ubu ubikora neza tuhita tugenda pe. Apu, aho wivurika wowe rwose, umusamariya Imana yamaze kumuzana akarenga ibikubwire wowe. Reka mbanze, reka Banza. mbanze. N'ubundi wese wowe uri kuri iki kigo se mundi wowe ko utashobora gutereta wowe. Urabeshya, ntawe umujyana nyamara. Rata chérie, mukunda, ndagukunda, nkukunda nk'uko ingurube yacu ikunda kwivurugota. Kirabeshya wowe, ni gute wakemera ibihuha by'uyu mugabo wasukishije ibisuko nk'abagore? Uretse wumve wowe nyine bébé, ngiye kubera ukuntu nkunda kwita ku rurabo cyane, nahisemo gukunda cyane wowe kubera ko ngukunda nk'uko ipusi yacu nyine ikunda amata. Urumva ako kantu? Sinakubwiye ngo ni ikigoryi? Rwose. Ni ikigoryi. Urumva ako kantu atari sawa? Ni urumara. N'ubundi nakubwiye, wowe ntabwo uzi gutereta. Rata. Kundeba nabi se urumva Rata. bidashekeje? Chérie, rureka rurano ni urumara. Kundeba nabi se? Chérie, rata. Urumva akantu atari sawa? Ndagukunda kandi nanjye urankunda, tujye kuryama byaciyemo. Kirakubeshya wowe, nakubwiye ngo uyu mugabo ibintu byose avuga ni ukuryarya abantu gusa. Njye kubera ukuntu ngukunda, umve, nupfa bazashyingure njye, kubera ukuntu batubwiye ngo buriya ngo abagabo, umugabo napfa bazamuremera abagore 17 mu ijuru bose b'amasugi rwose. Kubera ukuntu ngukunda, nupfa bazashyingure njye, tuzajyana, ndabirahiye rwose. Ako kantu urumva nta kintu kavuze? Bébé, urumva nta kintu kavuze? Ni urugoyi. Sha, gusa nyine muri ibigoryi pe. Oya, sinanone. Si urumva nakurana n'injati nkamwe? Oya, Kumva muri ariko ibigoryi. rwose nyamara njye Mani ko mumeze. Nari naranateruye. Muri abantu bazima se? Ariko nari narateruye n'icyuma, si ubu ntabwo ngaragara neza. Nakurana n'abantu nkamwe pe, nawe twakunda Sinakubwiye? nk'amaze. Sinakubwiye? Ntabwo uragira nanjye ubure kuntera umwaku njyewe, n'ubundi narabivuze. Enda sha, wowe urasuhuza umuntu ngo byaciyemo mujye kuryama. Utazi ukuntu ingurube yacu iba yivuruguta wowe. Ingurube nyine ega kagabo. Ubu se wowe umuntu ngo suhuza ngo byaciyemo tujye kuryama, ni kuri abaterete? Iyo nizana, iyo nizana. Nyine ni kuri abaterete. Nabicyatse kandi, nabicyatse Nta kandi. mugayo waje washukishije ibisuko wagira ngo ni igisimba. Rahira. Ni igiki se? Ntukanjyane imbere. Kagabo, ndagakubita nyuma y'uko mvuze umwana sha, nawe namubariye kumujyana amago. Ugakubitwa n'inkuba. Yego, sinubatse inzu nini ghetto, ariko ndayifite, ntabwo wansuzugura. Ghetto y'icyumba kimwe ndayibitse rwose. Ufite Wangegera. iyihe se? Ufite iyihe wowe? Kimva imbere. Kubitwa n'inkuba, gasongo we. Genda. Kasongo, kagenda gukuriraho wangegera ukagenda. Marinanga. Zabihemberwa. Kasongo. Niwe Mbona wibagiye. we. Ntabwo mubagiye. Songa libala oboye.